yitwa nde se bamwita mana ishimwe zabayo mana ishimwe ni kuze da froze nibyo mani zabayo mani zabayo ni kuze da froze oya yose yarahari dada karam ni kuona na kupendaka fresh ngani iki imyaka 3 imyaka 3 numara ngiye kingana iki isa ni imyaka 5 uno mudada nabwo ya medicine nkanje Yes reka tubasuze nanone bakunzi ba Yego TV show aba ngaba mubona ni Isa new boy ndetse n'umudamu we baraje badusangize byinshi ku buzima bwabo hano muri quartier biba byifashe bite hari amashusho amwe twafashe hepfo hepfo mwayabonye ngira ngo mu kiganiro cya mbere aho yavugaga amazina ye wumva bitarimo kugwamo neza turi muri karitsiye ariko nanga turi ni muri karitsiye n'ubundi reka nongere mbakire reka mere kuri madamu turakwakiriye kuri Yego TV show mwegereze mikro umeze ute ni sawa urakomeye niwe madamu wa Isa njewe njewe ni wowe Isa ngaho ngera utwakire mu kiganiro nanone uduhe karibu hano ni kweri njewe ni umugore wanje ni bebi yawe kweri namuzenye mukunda bimvuye kumushaha kumushaha ni he kumutima kumutima gwanje umukuye he namukuye mu murenge wa Karago murenge wa Karere Kanyabihu kweri waramukoye se wapi byagenze bite twarakundanye Bumaze gukundana azi wanje aji wanje rero tukomeza urukundo kumukwa nje urumva ko nzamukwa tumaze kugafata muri imyaka ingahe itanu imyaka itanu ni ukuri yitwa nde se bamwita mana ishimwe zabayo Mani ishimwe ni kuze da froze nibyo Mani zabayo ni kuze da froze Oya yose yarahari Yose na nibyo Yose arahari Kwa rubanje kwibeshyamo ni kwa kundi tu umuntu aba atari kumedita fresh okay yasubiremo neza none umudamu yitwa ni umudamu wanje bamwita ni kuze da froze mani zabayo mani zabayo ni kuze da froze none se umugabo we mubanye mute ko numva hari igihe n'amazina y'umugore we amucanga mubanye mute tubwize ukuri ni neza mubanye neza mumara ngiye kingana iki imyaka 3 imyaka 3 mumara ngiye kingana iki isa ni imyaka 5 uno mudada nabwo ya medicine nkanje Iyatekereza neza ababizi ni imyaka 5. Mwatangiye kubana mu wihe mwaka? Mu mwaka w'ibihumbi 2010 2021 2019 2022 2008 2018 2017 2018 2018 bwo mwabanye. Dafro nibyo? Nibyo. Ndio nibwo mwabanye. 2018 ubwo 2018 2019 2020 2021 urumva se atari 3. Nibyo. Nibyo kabisa.
Ubwo ni ingahe? Ni 3. None si 5 waruyikuye? 5 nge njya medi 3 igiye tuba tumaranye nkabona ari kirekire. Ngaho ndagira ngo tubwire urukundo rwanyu rwatangiye gute kugira ngo mukundane umubone umubenguke wumve uramukunze wumve wanamuzana byatangiye gute? Ukuntu byatangiye. Uno mukobwa iwabo bacuruzaga amahene. Nje ndi mucomo. Kamusangi iwabo. Kavuga amperezi iyo yenewe y'inkone. Ise akampenda. Uyu ngo kavuga ko papa wamugabanyiriza. Wow. Uyu ngo agusabira imbabazi ari kubwira se wamugabanyiriza niba umuciye 20 wenda umukuriho 2 acomera ku ruganda rw'inyabihu hara ku ruganda si warubonye hariya aguye 18 uyu ngo yabivuga isaka byumva bagahita bayimba nkajya kuyicoma naho urukundo rwaturutse ubu utangira kumukunda kubera se yarimo kugusabira papa wawe nje kintu namukundiye nasangaga kabisa nankunda ari amagambo ari kubwira se byambwiye ko uyu mukobwa tujanye mu mirongo byaba ari wa neza byaba ari wake byaba ari fresh noneho kugura ihene iwabo byavuyeho uyu mukobwa ndamukurikira ndavuga uramutaza ngeza umugore wanjye wari umaze kugira imyaka ingahe nari maze kugira imyaka 16 oya 16 urumva ne 16 18 okay n'ufi ufite imyaka ingahe 29 buno ndamukunda kabisa n'umutima gwanje ndavuga umutima gwanje reka gumugumeho birangira mugejeje mu rugo gumugumaho gumugumaho kabisa umutima gwande gwanje gugira gute guramukunda umunsi wa mbere umushitura byari bimeze bite umunsi wa mbere mubaze yarariya naranywa narajya cyagenze bite nari kokoye ndi kokora pe umunsi wa mbere yarambwiye ati niba unkunda ufite amafaranga ntigabe make mfite amanika kazanaturika byo byonyine garaturika umunsi wa mbere urikokora ararya aranywa umunsi wa kabiri uwa kabiri ewewe umunsi wa kabiri ho ukuntu byari bimeze byari birenze bwarakeye abantu baraza bashangaze ba mama wacu barambwiye ati sani yubo koko wazanye umugore ntamusenya ariko nta kintu mwantwereye bati nage nananywe none aragiki aranywe bati bamuzanira ikigage n'inshuti zose zimwe ziturike bamwe basanye uduseke turimo amasaka turimo amajeri turimo ikirayi umunsi gubagurije gumaze kwira narabwi ntariko mwanga inka gishanga ntawansezeraho ryama hano shanga azahita ambwira ati wabunyanga rwose ati wanga rutwagana ambwira inka yakundaga yarabari afite kera ntaravuka ntise rutwagana niki arambwira ngo ni nkabyaraga babiri atari ko isani bo wanga rutwagana ubwo nuko yaravuze gutyo kubera ko ni mbwiye ngo arari ntahararara arambwira ati isani bo wanga inka iryo jambo yambwiye ntabwo icyo gihe yaraye maze kubyumva nabwiye ishanga taha amagambo mbwiyenda yumvishije yego uwo ni umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu byagenze bite uwa gatatu demo yagumye mu rugo umukire ata telefone ati sani yubo papa we wapi umukire wundi umukire arambwira ati ngwino ucome utwike stage ya kongoke ishe
ihene nayiguze ibirayi birara amavuta karari ni karayi zirara ngwino utwike stage ni iki stage ni ahantu dukorera ni pano ni pano irimo amavuta n'inyama niyo stage stage ushaka kuyatsa cyangwa ntabwo ubishaka navuga ngiye ndi tayari kuyatsa ati ngwino uyatse rero ahita mpemba arambwira ati kubera ko uri n'umugeni ubwo usize umugeni mu nzu ugiye gucoma ati kubera uri umugeni weho urahembwa igihumbi sibyo ikindi kigihumbi nicyo ngo twereye demu wawe iki gihumbi kimwe iki ngiki nicyo uhembwe icyo urakimaza simbizi demu namuguriyemo freshele zo kwipakala zo kwipakala iyaba namukorogozi yari mba narayimuhaye akaba umuzungu ndagapfusha dukara ariko namuguriyemo viti kamoviti ya senkisi ndavuga yino moviti niyo nkuguriye kino gihumbi n'umupampe wa kimpaye weho yabike icyo uzakeneramo uzagenda ukiguremo none igihumbi ndakimuhaye arambwira ati naguzemo bote izina ry'imana ntabwo yagiye kugajya ngo agarire hariya ngo aje kunywa ikigage yahise ajya kugura bote bote ze zari zo gukora iki ni nk'izi ngizi ntazo yambaye ariko yago zari zo kugira gute zo kujyana he zo kujyana guhingira abasivili nabwiye bebi demu ntabwo turi abakire wasanze babiloni wasanze shitani babiro ugomba kujya guhinga akagenda agahinga yiriya misozi uri kureba hariya 8:00 agahita yazana yuzuye akambwira ati isa ni yubo nakoreye 8:00 none wowe bimeze gute wowe wakoreye angahe nkamubwira nakuzanye ntagushoboye ngahita wabwira wowe njyewe mfite igihumbi kandi we ni 8:00 njye ni mirifure umurushagaho ndetse nk'umuntu w'umugabo nyine kweri ubu icyo gihe umusize mu buriri umusize mu rugo ugiye gucoma umunsi wagenze ute turi ku munsi wa gatatu umujyanye mu rugo kandi bivuga ko wamujyanye papa we atabizi na mama we atabizi ni iki cyakurikiyeho umunsi wa gatatu uyu nguyu sinigeze njya kubwira siko namujyanye njyewe ise nayimubwiye duhuriye muri koranse muri kaburimbo ndabwira musaza ntuzahangayike umwana wawe ni njye mufite mu rugo rwanjye abaga mu rugo ubwo ntabwo wakubwiye nabi yahise arakara fo arambwira ati nanagukubita ntimuze were kurakara ibintu biracyari birebire igihe kinki ikintu kizagera nzagusura ndi hamwe n'umukobwa wawe uzambona arambwira ati wangarukara tubona ahita ngukubita ntimusaza wirakara njyanye n'umukobwa dukundanye wabihagarika umusaza aravuga ati nta nahagarika urukundo rwanyu rurakaze ngamugende umusaza na n'uyu munsi aracyavuga ati se wa mwana yaramwishe yaramunogona na n'uyu munsi ntabwo murajyayo wapi kabisa sindajayo nyuma y'imyaka ingahe itanu ntabwo nari najeho n'umunsi na gumwe aze mumaranye imyaka itanu cyangwa mumaranye imyaka itatu imyaka itatu sinajeyo kabisa ariko siyo duhuye mpitaga nkati korosi amukwepa none se dafuro wowe ufite imyaka ingahe makumyabiri n'itatu hanyuma isa niyu boyi akaba afite 29 oke ubwo umurusha ingahe
murusha imyaka itatu icumi gushiraho makumyabiri n'icyenda gushiraho makumyabiri n'itatu ubwo murusha sinkurushaga imyaka nkurushaga si imyaka gatandatu karindwi umunani icyenda murusha imyaka itandatu nibyo ni itandatu ugera utekereze neza ufite ingano ufite makumyabiri n'itatu ufite makumyabiri n'icyenda sibyo noneho ufite no mu mibare ntarebe wapi ukuntu ugiye kubara tugiye gufata imyaka makumyabiri n'icyenda noneho uyafite makumyabiri n'itatu makumyabiri n'icyenda ndahita mfata izo uyafite izo afite cyangwa iyo afite izi ngizi imyaka afite uyu nguyu imyaka afite ndahita nkuramo uri kumva uyu nguyu afite imyaka makumyabiri n'itatu ngiye kuvanamo imyaka yanjye makumyabiri n'icyenda mbo makumyabiri n'icyenda mfite uyu akaba afite makumyabiri n'itatu makumyabiri n'itatu uyu murusha imyaka icyenda wapi murusha imyaka itandatu yago murusha imyaka itandatu utekereje neza neza cyane ni itandatu murusha ngiye kugusubirishamo rimwe ryonyine umurusha imyaka icyenda cyangwa umurusha imyaka itandatu ni itandatu ufite makumyabiri n'ingahe n'icyenda afite makumyabiri n'ingahe n'itatu umurusha imyaka ingahe itandatu imyaka itandatu ku myaka yawe itandatu umurusha uyu munsi mumaranye imyaka itatu nk'uko wabivuze ariko wakomeje kuvuga imyaka itanu wakavuga itatu ariko mwabanye bibiri na cumi twabanye bibiri na cumi n'umunani mu kwe kwezi niba ukwibuka mu kwezi twabanyemo ubu turi mu kwezi kwa cumi na kumwe icyo gihe havaga izuba bivuge ko ari mu kwa karindwi havaga izuba rya danje bivuga ngo nta muntu wabaga uri muri karitsiye wambaye ikoti babaga bakuyemo si wabaga isaha ya saa sita si wabonye nakuyemo bwari ubushyuhe nakuyemo byose ndajugunye ubwo hari mu kwa karindwi nibwo mwabanye ubwo mu kwa karindwi kugera mu kwa cumi n'abiri harimo amezi angahe reka tubare ko nyine mwabanye bibiri na cumi n'umunani yenda kurangira sibyo niyo mpamvu twese dufatiramo bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri na makumyabiri na rimwe ubwo mumaranye imyaka ingahe itatu twashyiraho amezi yandi yo ya bibiri na cumi n'umunani wenda ni nk'imyaka itatu n'amezi amezi angahe ubwo niba mwarabanye mu kwa karindwi ubwo haba ari amezi atanu ubwo mumaranye imyaka itatu n'amezi atanu nk'atanu twakuramo ukwezi kwa cumi n'abiri tutarageramo ubwo mukaba mubonye imyaka itatu n'amezi atanu atandatu cyangwa nane nane nibyo nane reka ngaruke kuri dafuro imibanire yawe nawe mu myaka itatu yakubaniye ate kandi tugwize ukuri ni umugabo wakubaniye ate ese ntiyagukubise ese ntago yakubahutse ni iki gituma uyu munsi ukiri kumwe nawe uvuga uti nta wundi mugabo najya kubana nawe ko tumaranye neza ni uko mumeranye neza yakubaniye ate kuva mwatangira kubana ntabwo yigeze anduka ntayigeze ankubita ntabwo yigeze agutuka nta nubwo yigeze ankubita agukubita mwasangiye ibyo mwari mufite cyangwa hari igihe cyageze akajya ajya mu bandi bagore ntiyite ku muryango oya asanga ibyo dufite byashira akajya gushaka ibindi none se muri iyo myaka itatu mufitemo akana hari akana mwabyaye isa
Ufite akana? Kagakobwa. Kagakobwa k'imyaka ingahe? Itatu. N'ibiri. N'ibiri. Nene. Reka tubaze mama w'umwana, ni imyaka ingahe? Ine. Imyaka ine. Kandi mumaranye itatu. Birahura gute? N'ibiri. N'ibiri. Nje ndabizi neza. N'ibiri. Medita fresh, medita fresh, medita fresh tutubwire. N'ibiri. Ni imyaka ibiri. Abakobwa susi ko bakoraga fast. Live. Ndese hakwari ukuntu abasore bajya bigenza ugasanga nk'umusore yateye umukobwa inda mbere y'uko mukuri wabo wewe wamuteye inda mbere y'uko aza cyangwa wayimuteye mu bantu ntabwo nabanaga nawe tu wayimuteye mutari abantu wayimutereye iwabo ako mane wagiraga vuba eh fast wala isa Yola! Isa kogiraga vuba. Ni vubafu. Ubu se umva nkubaze. Umunsi wa mbere mubonana mukagira n'ikintu mukora byari bimeze bite Isa mwagikoreye. Nje nabwiye wa mukobwa we nzagushira mu rugo rwanje. Uzabyara n'abana benshi. Nzakomeza ngukunde. Ntabwo nzigera nkwanga. Kiragihe nyine mwibeta mwibeta taramukuri wabo ibintu mwabikoreye he byari bimeze bite yarabiza ariko yarazi biki yaramushituranga mukira muri ghetto kabwira wowe ushaka wana bahana ariko nta plan bifitiye urikumva plan barambiye ngo ni umushinga eh plan ni umushinga burambanaga n'abantu bize gusa buriyo niga none ubu ntago tuba turi kuvuga ikinyarwanda reka reka cyongereza gusa gusa niyo mpamvu urukumva ndi kuvanga n'ibintu kandi wambaza ngo bisobanure iki kabiyobigwa simbimenye urukumva bigenda guca arabyara tu ariko ikibazo cyanjye wacyumvise neza nakubajije ngo uko kwaje wabigenje ku ruhande mbere y'uko umukura mu rugo ukamutera inda wabikoreye byari bimeze bite icyo gihe namuzanye mu rugo iwe umuzanye muri ghetto agusuye umukunzi wawe kabisa wamushukishije iki ikintu namushukishije ntacyo wamubwiye ngo uki rero kugira ngo umufatishe ugire naho ugire icyo ukora havemo n'umwana we yaranzi neza yarazi ko mfite amafaranga azi ko nanamukiza ko nashaka kugura ihene iwawe nshomera ari ku ruganda nicyo kintu cyatumye abyemera abyemera yemera iki yemera ko yansura mu rugo agusuye rero hakurikiye wiki twagiye mu rukundo mugiye mu rukundo mwumva bimeze bite ahita avuga ati yewe wana ni kuriya byaraturitse byaturitse nk'igisasu none bimeze bite nababwira wapi kandi kumwe nawe Mwana data urutangiye kumwihakana wamwihakanye kweri ariko nyuma yaho naramedise ndatekereza ndavuga se uramukobwa ntabwo namubabaza ndavuga oke ja mu rugo rwanjye ahubwo ati ngwino ariyo mpamvu wapi yari afite peti yaje iwanjye afite umwana kabisa warabanjura muri kabanza ndamubwira nti toka genda sinjye nyine uhari hariho bayago hariho n'aba basamadafu ntabwo ari njye njyenyine genda toka ariko nararyamye ndatekereza ndavuga ndavuga mani zabaye ngwino mu rugo ubwo yaramaze kugira umwana w'igihe kingana iki ufite nk'umwaka n'amezi
kabiri. Uramedita umaze kumedita ubona n'umwana Musa murasa umwana y'umurasa murasa anje narebye nsanga aribyo rwose kabisa nanje naramedita ndavuga subu nzamuhera he koko namurebeye ku kantu kamwe nasanze ari neza akahe kantu kugira ngo wemere ko ari umwana wawe mahindi zanje mahindi ni iki ibitekerezo urukumva buriya njyewe sinakubwiye ko nabanye n'abasa buriya abasirikare bakoresha mind none nabaje umusirikare arambwira ndamubaze ntariko afande mind niki arambwira ati mind ni ibitekerezo mpita mbyanika mu mutwe wanjye nta nubwo bizamvamo none se umwana wawe ko wumva akiri muto ibitekerezo byo wibwiye niki ku buryo yahise umenya ko ari uwawe cyangwa waratekereje wowe iyo ndi kumutuma igikombe ni cazana namutuma isabune akayizana namutuma ibase akaba ari yazana ntabwo namutumye ibase ngo azanire umwuko cyangwa azanire indosho wapi nta ndosho nzanira iyo mbwiza ni sahani ni yazana nahise mvuga ni neza ati ni wane ni waneza kabisa ati umwana ni uwanjye wamwise ayahe mazina bamwita bamwita mushimimana janete janete iri kristo ni irihe kwera mushimimana janete nanze kubwira izina rimwe yitwa n'amazina yose bamwita mushimiyimana janete wamwise irihe muri ayo mani zabayo janete mushimiyimana janete namwise janete ni janete nyina yongeraho irindi wowe wamwise janete hanyuma mama we yongeraho irihe rivuge nongeyeho mushimiye imana kabisa korowani iravuga ngo nimubyara abana mubita amazina ameza nibakura bazajya barumva swing basajye mva banezerewe narwaye imbavu rwose nago turarwa pomade oya buretse gato umwana wawe yitwa nde bamwita mushimiyimana janete wamwisiriye muri ayo janete mama we mwitirihe mushimiyimana kuki mwamwise mushimiyimana kuko imana igitanga ititanga iyitama hanyuma se ko wumva wari waramwihakanye umwana akagera aho agira umwaka n'igice wamwise ryari ubwo amazina si nyina wayamwise yose yagiye no mu bitaro ntiyanampamagara ndamureka ndavuga nti genda kumbaziki reka ndababwira nje ntumuhamagare byose niwe wabyikoreye ariko nge narabwiye nti weho wabyara umuhungu wabyara umukobwa uzamwite janete ijya kabiri n'umuhungu uzagiyongerereho n'umuhungu iyo abyara n'umuhungu yari kumwita kabisa yari kumwita nde janete kabisa arabizi nawe ntabwo nigeze musura muri mayinzi zose naramuretse ariko nge naricaye ndatekereza ndavuga ariko uyu mukobwa wamushira mu mago sibyaba ari neza sibyaba ari wane wanene ndavuga okay mpita mbwira mbwino guma hariya mba mu nzu y'umusaza yaviye reka dafroza tubwire umwana iyo ubyara umuhungu ari kumwita janete nk'uko umugabo abivuze oya iwe ari kumwita nde ari kumwita usa na se gasore
Eh usa na se gasore. Uri kuvyumva? Yago. Uri kuvyumva? Usa na se subwo sizina ry'abakobwa ra? Wap. Anku fatana chance. Wari kumwita nde? Usa na se gasore. Usa na se gasore. Ni ko ari kumwita? Kweri. Avuka ari umukobwa. Ahita yitwa? Umukobwa. Ahita avuka umukobwa kabisa. Ahita yitwa? Mushimiye Imana Jeannette. Ndoze ko mbere wari wavuze ko niyo avuka ari umuhungu ari kwitwa Jeannette. Njewe niyo mazina navuze uyu nguyu azabyara umwana ari azamwita. Navuze Jeannette gusa. Kuki Jeannette? Jeannette kuki uri kunda? Impamvu ndikunda ni uko njyewe ari zina ryiza. Ubuse noneho ni mukurikizo mukabyara nk'agahungu muzakita nde? Wumva wakita nde? Nzakita Yago. Walahi umwana uzavuka w'umuhungu nzamwita Yago tuvisho. Kubera ikizi? Kubera ko hari aho nzaba nabikuye kuko yaguye ntabwo yansura ngo azatume mfa ndi fakini kabisa. Ntabwo nabyemera. Buriya abasirikare banyigishije imvugo zabo. Urudukingirije umudamu wawe mufate ku rutugu. Abasirikare ni abana beza. Buriya runo rurimi ndikumva ndikuvuga kivanze n'ikinyarwanda. Urashobora kuvuga ikintu wambwira uti Imana ibisobanura iki? Ugasanga ntabyo ndagusubiza. Ahubwo nk'icyo kintu uravuze ngo fakini gisobanuye iki? Fakini ntacyo nzi. Sefu wapi? Ndari kugutuka kuri mere wawe. Eh fakini ni kuko wabwira uyu muntu twamugingawe. Wa mukaritase we. We Babiloni shitani biro bitatu by'intozi. Nibyo. Ndari kugutuka kuri mere abe kuvuga ngo wakinyenta. Eh baba bari kukurisha intozi niko bivuga. Oya nta ne byose. Bati gi intozi wa muswawe. Niko bivuga. Ari ko bivuga. Nase nubwo nubyara gakobwa noneho kandi uzakita nde? Umwana ukobwa nzabyara nzamwita Miss Chanel. Uzamwita Miss Chanel kubera iki? Kubera ko azabara umwana w'umukobwa. Hanyuma iryo zina rya Chanel urikuye he? Ku muhanzi w'umukobwa witwa? Witwa Chanel. Uramuzi se? Yaririmbye he? Chanel amani. Chanel ariko Miss Chanel. Ariko Chanel ni umuzungu. Ni umuzungu. Ntabwo ari umunyarwanda. Nyamara ni umunyarwanda kandi. Chanel ni umunyarwanda. Pse mbyibuka. Umaze kumedita. Chanel yaririmbye indirimbo ivuga ngo nagukunze mbikuye ku mutima nta n'umwe wakundutiraga sinakureka ibikogwa binshindege amagamba nkomeza niyampindura kuko nje nawe ni burundu singo ubwo se si butera Knowless ngira ngo namwitiranyije. Namwitiranyije buriya. Wamwitiranyije Chanel indirimbo ze walahi. Ariko mani ntamutarama mani wanyibutsa Knowless wanyibutsa Chanel. Amani ganje gari hano mani. Miss Chanel ivuga ngo rike mbwira ijambo rimwe gusa. Yego ndarota.
Siba kubwiye se. Yaririmbye indirimbo yitwa Ndarota. Ubwo indirimbo uruvuta yizi. Iyo nkubonye ngira ngo ndarota, unyegera nkagira ngo ndarota. Amora ho nasese rumeza. Uruvuta yizi. Wanyegera ngasheshu rumeza nkagira ngo ndarota. Wanyegera nkagira ngasheshu rumeza nkarota. Nibyo. Reka nigarukire kuri Dafroz. Hanyuma uyu munsi umugabo wawe bimeze bite mu rugo? Ni sawa. Ni sawa. Ariko kuki ufite ijwi riri hasi? Ntabwo uyu munsi umugabo yakugaburiye. Yangaburiye. Niba uta unashonje urajya. Kabisa. Ufite niba ushonje nimo ntakugaburiye baguhe ibiryo sibyo. Ijwi kuri riri hasi. Byatewe n'iki? Ampahira nimugoroba ntacyo bitwaye. Kandi ujya rimwe ku munsi kabisa. Je muhaye kandi nimugoroba saa 12 za nimugoroba. Eh, saa 5 ntiyaje. Kubera? Reka reka. Yajya buri munsi se. Ewe gawe yajya buri munsi akajya gute nkoreraga igihumbi ariye saa sita abarajya senkisi yaguriki senkisi akadeho k'ibirani 400 ubwo ni ukubijya byonyine nta n'ibishimbo nta n'amavuta agahita ajya agaturika ni rimwe kugira ngo igihumbi ndahembwa hari ibishimbo bijya bigura desa buno babyise mitiyo yego none ngo amarongorwa ngo babyita ajya ngo babyita ngo pack babyita back pack pack iya ke kugura ibishimbo atavuga ati mumpe na pack y'ijana ibishimbo bivanze na mamininwa na marongorwa amarongorwa niyo mamininwa Ubu ni njyewe impamvu ngiye mvuga ni kirimi kabisa nuko njye nabanye n'abantu basobanutse ubu ngubu nta nubwo mba ndi kuvuga n'ikintu kimeze kuriya nk'igiki k'icyongereza igiswayire aho unajua kiswahili unajua menge unajua igiswayire urakizi Giswe na ijua kidogo. Kabisa. Na ijua kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo tu. Urugando urumanyi. Ewe gawe. Ikigande wapi? Tana kimwe. Igiswe ire kabisa. Gusa amazi. Gusa ibyo kujya. Sa ibyo kurya mu giswe twumve. Nipatie chakula mina ndikuwa na njana nipatie chakula nataka kula. Sawa icho kunywa. Nipatie pombe. Pombe ni ichi. Ndikuwa na chaka. Pombe ni ichi. Nzoga. Pombe ni nzoga? Wakupatie nguvu. Pombe ni mucyongereza. Nibyo. Abantu twabanye nibyo pombe ni nzoga mu cyongereza mu giswahili ravuga ngo pombe ni nzoga mu giswahili nibyo nibyo okay ngabwira umudamu we kumukunda mu giswahili dada karam ni kuona na kupendaka fresh Memaliza. Ewana. Kila siku. Nakupendaka. Unanisikia? Kama unanijua. Umemaliza. Moyo wangu. Inakukumbuka. Inakupendaka. Unamukumbuka kama uramukumbura kandi mwicaranye. Kukumbuka ni ugukumbura umuntu. Nakukumbuka eh? Nakukumbuka tu. Nakupendaka. Kila siku.
Nasikia. Unanijua. Ariko Isa. Reka nkubaze. Ubu nguheruka ngo guhereza umudamu wawe akabizu ryari. Vugisha ukuri. Ukamuha akabizu ni nka ryari ubiheruka. Umudamu wanjye ngewe musoma twagiye gusenga kakamuhera mu rusengero. Wallahi. Ngire y'Imana. Uheruka mu rusengero ryari? Buri munsi. Buri munsi subu wasenze uyu munsi. N'ejo nagiye gusenga. Usengera he? Mu ba Pentecôte. Kandi witwa Isa wamwe ngugiye kuyoboka idini. Uyu nguye yarajyanze. Bituma nawe ujya mu ba Pentecôte. Njewe nkamuherekeza mu dini nashaka ariko nge nkamanziko ndi umusilamu. Ni ryari uheruka kumwaka bizu rero? Nakamuha kigeri wanje mu rugo. Iryo joro. Nibwo biheruka. Ubu haciye imyaka itatu yose utarongera kumwaka bizu. Because. Nicho gihe. Ubwo si byishimo by'umugabo abibona ryari? Abibona buri munsi. Ushatse kuvuga iki? Icyo ibyishimo byanjye yambwiye ati umugabo wanjye ewana bino bintu ni neza ni wane ni neza numva ko ari bye numva ko ari kabisa ari fresh harya mu kiganiro cya mbere twakoranye yavuze ngo uri congo kabisa uri congo kweri ntabwo ndi kafiri ngewe Turasoje tuzongera tugirane ikiganiro nawe n'umudamu wawe tuzongera tugira ikiganiro cyawe wenyine turi ku mazi ariko ndagira ngo nsabe abantu badukurikiye bakunze no couple bakunze no muryango hari utuntu Isa yakomeje kuvuga hari n'utuntu madamu yakomeje kuvuga ukumva ko batanabwo babaye mu buzima bwiza mureke tugire ikintu tubafasha mureke tugire ikintu tubafasha kibe gito ariko tugikore niba wumva wakunze couple niba wumva hari icyo wabafasha turaza gushyiraho nimero hanyuma Isa ndaza gushyiraho nimero yanjye ariko y'aba customer y'abakiriya banjye niyo ndi bushyire kuri bino biganiro byose ari icya mbere ndetse n'iki amafaranga azoherezwa nzaza ngusomera amazina y'abayohereje nkubwire n'umubare wayo bohereje si kweri kabisa kweri kabis ni kweri ni niko bimeze hanyuma niba wakunze uno muryango urajya munsi y'iki kiganiro urebeho nimero ibaruye ku mazina ya Nyarwaya Innocent ni amazina yanjye iyo nimero ifitwe n'umukobwa uri kuri kamera yitwa Janet wifuza kugira icyo umubaza wamwandikira kuri WhatsApp ukagira icyo wohereza hari n'icyo wohereje kandi nabwo wamubaza wanamuhamagara kuri telefone niyo washyiraho igihumbi niyo washyiraho 500 tuzongera dukora urugendo tuve mu mujyi wa Kigali tuze kureba umuryango wa Isa New Boy aka Inyogoye uko yogamo buri wese afite inyogoye tuzaza kubasura mu rugo nanone tuzaza kandi nzi neza ko hari ikintu kigiye guhinduka shimire Dafroza kukuba yaragukunze agukunda nta kintu na kimwe ufite uretse sinamukoye tanubwo ababyeyi basiko mufite nanuyu munsi imyaka itatu ntabwo basiko ari ngi urukundo yagukunze urukundo rukomeye ariko ikintu nawe nagushimiye nago nagushimiye uburyo wasekeje karitsiye yose nago nabyo nabigushimiye ariko ikintu kiza ku mwanya wa mbere nagushimiye ko ukunda umugore wawe kwa kundi nagiraga akantu nkuha nkabona niwe uhaye sibyo na kwa kundi nagwaye mu gitondo nkabona niwe upfumbatije kambwa ati akira nanjye nkuweho bira bintu nabikunze ari nabyo bintu bizatuma ngaruka kandi nkagaruka hari ikintu nzanye gifatika nzagaruka naho nimero murayisangaho hari ikiganiro nakoranye na Isa New Boy wenyine nacyo mubanze mu kirebe ni mumara kukireba murasangaho nimero ubundi mwoherezeho ubutumwa bwanyu tuzabusomera imbere yanyu kuri kamera ubundi tubushyikirize uyu muryango wa Isa New Boy ndabizi neza ko bazishima cyane ndabizi neza ko bazabashimira hanyuma namwe mugira icyo mukora kugira ngo uno muryango wishime ntabwo babayo mu buzima bwiza hano muri Nyabihu ntabwo ubuzima bwabo ari bwiza cyane kandi ubona ko ari abantu bakundana nkuko Isa New Boy yabivuze ko akunda umudamu we n'umudamu akavuga ko amukunda ni ibintu dukwiye kugira icyo tubakorera byibuze ubuzima bugahinduka niyo byonyine twashingira icyokezo kigezweho Isa
bajya bagira akantu bakuramo none mwahita mufatanya urumva mugize icyokezo cyane uyashoro za masahani nje ngatwika kishuze uyu nguyu akabahereza ibyo kujya nje nkishuze yageze amasahani akabaye nibyo kurya ukagira ute kishuze ukishuze ukanatwika kabisa icyokezo kuri stage kaka ikagurumana oshi nuko guko bigomba kumera shitani shatani biro bitatu by'intozi ngashiramo breba marigarine na mayonnaise ariko nibyo marigarine na mayonnaise bitandukaniye cyose ni kimwe ndabaherezaga bagaturika ndabafarigira marigarine na breba byo bitandukaniye breba marigarine na mayonnaise bitandukaniye nico kintu mbaha mu cyokezo cyanjye marigarine ni iki kubita sauce tomate serisa mayonnaise ni iki ni nyanya ni gitunguru ni gitunguru ndabikaranga givuta ryacamutse nakasenda yondo hanyuma breba ni iki breba rero ewana ni nyanya meze fresh anya mayokeje ruzungu bakayica abantu muri kayitse numvise bagushima ngo uzikotsa bya danje ngo ni uguru wa mbere ntabwo ashikigara utafashe inyama hariya wapi nguru wa mbere kabisa rwose igisafuriya igisafuriya sikiri ariko amakuru mfite ni uko ngo utakirya inyama zihene cyangwa zintama wapi cyatewe ni njyewe singa inyama kabisa zihene cyangwa zintama cyangwa ukwere kwica nyinshi kuri yafi kuri ya nkoko urukumva niyo nyama numvaga imeze fresh niki cyatunye uziva hose byagenze gute byo nguziva njewe nkiba mu cuma bwa mbere impyiko umutima umwijima nibyo bintu najyaga kabijya namara kubijya kavuga oke ubu ni neza nabagiye kabiri nkajya nkahita ngujya umutima n'impyiko n'umwijima kabijya byahise bimva ku magara ganje byamvuye ku magara ndavuga sinzogara kurya inyama kugeza na n'uyu munsi umaze igihe kingana n'icyo utazirya imyaka itatu utazirya kandi watangiye kotsa ngo muri bibiri siko watubwiye mu kiganiro cya mbere utangiye kotsa muri bibiri uraza n'ubusorebanya kiriya ni icugu ni icugu kiri nibyo icugu kigiraga ngo ugikubitaga amabuye kagaba kereshe ucishe hanyuma arya wambwiye ko icyokezo kigezweho wumva wifuza hano muri karitsiye cyaba gihagaze amafaranga angahe icyokezo cy'ahantu ndagufatira nta kibazo kubera ko hano karitsiye inzu kubera ko atari yawe hano inzu hano bakodesha fisi dike inzu ya hano si ibihumbi icumi na bitanu noneho baravuze ngo kigomba kuba kirimo n'amakaro nta makaro ngo ntabwo wemerewe gukora tukagura ihene imbabura noneho ugakorana ya yindi bita rondereza ijamaga ku ikamwe kugira utere imbere fasita byihuse ikarayi amavuta byose hamwe ni nkangahe rero uteranyije buriya nteranyije n'amakaro byose byagera muri senkisi magana atatu nk'ibihumbi magana atatu kabisa ibihumbi magana atatu hanyuma bitewe n'ukuntu ngiye nagukunze urabyumva nkakwishimira nkaba naje ukanganiriza neza urabyumva nkaba nanakubwiye ngo ubuzima bwe bugiye guhinduka ntabwo ubuzima bwe bwahinduka ntabigizemo uruhare ntibyashoboka ntabwo byashoboka keretse nkawe yago ikindi kandi nawe ugomba gufata ku mafaranga ukumva uko amera kuko wasiragijwe kenshi abantu baguhemba amafaranga make ubufaranga buke bw'inica n'ikize ukikorera imifuka abantu bakaguhereza icumi yago uzi ko namara ukwezi nkoreye ibintu icatanu ukwezi kose iminsi mirongo itatu abantu badukurikiye rero
nibagira bagira icyo batanga batagira icyo batanga ngiyewe nkwemereye icyo gishoro cy'ibihumbi 300 yago ndakwemeye ndabisi kabisi ibintu uvuze kandi nge nako njya mvuga ibintu mbeshye ibintu wavuze ndabisi zabikora ndabisi kabisi ndaguha ibyumweru bibiri byonyine uriya samadaf ni wa mfotoye ibintu bajya bita inyogoye ni wabikoze kabisa samadaf nenda mushimira kugiti yaramfashe arambira ati kora ibintu weho biri ku mutima wawe wehuze ngo kamere ngufate na majwi ikintu nzashimira samadaf wa mwitaroni urani gara ni petit frère urana na ndanamusumba Dana musumba tu inyogoye afite inyogo yogamo umva ngubwire rero abantu badukurikiye nashyizeho nimero ku kiganiro cy'ambere n'iki ngiki turimo gukora iki ngiki nibagira icyo batanga tuzabishimira imana tuzaza tuvuge ngo barunaka yatanze gutya na gutya gutya na gutya ariko nibatagira n'icyo batanga ngiyewe nkwemereye umusada w'igishoro cy'ibihumbi 300 kandi nkuhaye ibyumweru bibiri nyuma y'ibyumweru bibiri urimo uranyumva nzagaruka hano urimo urabyumva ibyo bintu nyuma y'ibyumweru bibiri bitavaho n'umunsi n'umwe nzaza hano nkuzaniye ubutumwa bwawe nimara kugushyiriza ubutumwa bwawe ubusigire madamu mite nkujyana ku mazi kujya kurya ifi pororonje usanzane n'ibintu byambarira mu maso ibyo kora zimeze ukuntu sibyo ngo kubitire pororonjo hariho za ngarama na za magazi ariko magazi umunoze magazi ntabwo bariho ubundi umuntu yaramye mu mazi baravuga ngo yose magazi aba yapfuye koga magazi maze aba yamumise magazi baravuga ngo umuntu yarohamye ngo ngo bura yose magazi ngo yose magazi ariko nge nzakora prolonge nzakora ngarama ko kureba hejuru ijyamye ku mazi ugenda nkagwe ntabwo uzoga magazi reka reka koze magazi wahita ufatuka kubura wallahi turacyagushaka sibyo se reka nshimire abantu bose bagiye kugira icyo bitanga kugira ngo umuryango wawe wishime kuko ntabwo ari icyokezo cyonyine ukeneye ukeneye no kubaho ubundi buzima butandukanye n'ubwo wari ubaye n'inzu ya vure ya bien urabyumva kandi nizeye abantu bakunda Yago TV show bakunda ibiganiro byacu ko bagiye kugira icyo bakora kandi washimishije abantu benshi wasekeje abantu benshi kubera kari aka video umuntu wese wasekejwe n'iyi video umuntu wese wumva yagira icyo akora kuri uno muryango wakohereza 500 wakohereza 1000 wakohereza 2000 wakohereza 10,000 nta kibazo rwose turabishima uko bije kandi tubyakirana umutima ukunze nzi neza ko uyu muryango ningaruka kubonana nawo bazishima cyane reka nshimire harya amazina yawe bwite papa na mama bakwise ni Banse yawe ni Jean Pierre aka Isa new boy Isa new boy Isa new boy inyogoye yogamo Shimire da Froza shimire na Isa new boy ndabona kavura kagiye kugwa muri nyabihu shimire abaturage bose babanye natwe ari abaturage bano hano ku ruhande ntabwo mwigize mubabona muri video ariko nabana beza bicaye aha barimo barashyigikira Isa new boy barashyigikira umugore we mbese barimo baraseka baratera urwenya n'ukuri nabakunze cyane abaturage ba hano harya kagari nakahe kaguriro akagari umudugudu wa cyanika akagari kaguriro umudugudu wa cyane umurenge reka mbashimire cyane kandi nababwiye mu kiganiro cy'ambere nababwiye ngo ningaruka nzabagurira kantu ariko barabizi nabo babizingatiye n'ukuri ngewe ningaruka nzareba umuntu yako ntabwo abesha mana ningaruka nyuma y'ibyumweru bibiri nzahitamo umuntu umwe bazizera urumva nindangiza muhereza akantu mubwire ni noneho buri muntu agomba kugira icupa rye cyangwa abiri cyangwa atatu agomba kugira gute kubona siko bimeze nibyo ubwo icyo gihe ningaruka bazihitiramo umuntu bazaba bizeye
kweli kuko anabonyemo nabana b'iminja nzabazanira amabombo menshi hari abantu batabizi nzabazanira amabombo n'imigati bamwe bagiye mu gishwa ati guhinga hari n'abakikora za ndingisi nakubwiye kwikorera ndingisi za 5 kilo zo ku mutwe babyita ndingisi kudingisa umufuka wa 5 kilo ukawudepoza hantu nk'ari ya kumunzani bakaguhereza kiri 10 nabonye n'iminja nzabazanira amabombo n'amabiskwi n'imigati ibyumweru bibiri nge ntabwo ibyo byumweru bingo guhera uyu munsi ikigano cyasohotse muhitemo bari byumwe muhitemo na nitariki nzahita nziraho Eric weho ni ufite mind bivuge babwire okay uyu munsi ni kuwa mbere haza ibyumweru bibiri si byose urampetarigaga no munyeshuri namwe ne wacu bano bose bari hano bose urukureba guca kabisa nizere ko nta Benet nizere ko nta mangu me bari bugukubitira ijoro sha ne muzinkubita nizo bombo ntazo muzajya none uzingo yako yaza gushaka umuntu atari kureba nkanikira icya senkane muzajya umunsi nagira umuntu gukubita ndagusigira nimero yanjye uzahita unyerekera mesaje cyangwa umpamagara umbwira ati banyishe ingume pyu nanjye sinzagaruka ariko siri kureba Rick ninumva bagukubisa ntabwo nzagaruka yago nguyu kabisa mama uma reba umubyara wanjye nguyu uriya uyu nguyu ni grafrere mu muryango coach coach atosaga abakobwa bakina baro baje no mu budage wow ubu nawe uyivukira yumenye icyo gize waragiye he aho byomba narize buri he coach ntabwo yararansiga ubu ngubu buri he nanje mnaragiye mu buraya nkagarukana nabo mu mukiye gihugu bwo baje mu budage baje ku kibuga cy'umupira baraceza baraturitsa ariko bari kuvugana n'abazungu no se umuzungu navugana nawe iki walaye ubona ko abasha gusaba ibiryo mu cyongereza wapi mu cyongereza birashoboka kaji you food subira gusaba ibiryo mu cyongereza you food I'm hungry Isa wakoze nibye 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 dafro nayo wakoze cyane tuzaba tugaruka kandi ndabizi neza ko nitugaruka muzishima kandi natwe twishimye mwakoze kutwakira neza imana ibahe umugisha murakoze dafro nayo wakoze namwe mwakoze sawa